wavugize imvune z'abahanzi kuko bandika bibagoye imitima ibabaye. Hey, I've been here doing this. The sky is the limit. I'm blind to your enemies since day one. I've been here doing this. The sky is the limit. I'm blind to your enemies since day one. Packs on the dome, the captain, the most wanted. That's what's up. Ibora kuri mama, and that's what's up. Alright, bro, TV, this how we rock you down. Reka tubashimire cyane mwese mwakomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye bya Royal TV. Tugeze mwanya w'amakuru tuba twabateguriye muri weekend, n'amakuru tugiye kubagezaho. Mbere na mbere tubanje kubanyuramo ingingo nkuru agiye kugarukaho. Urugaga rw'abavuzi b'amatungo baravuga ko ngo mu Rwanda akomeje kugaragara imiti y'amatungo itujuje ubuziranenge. Iyo miti ngo ikaba ngo ishobora kugira uruhare mu kwangiza ubuzima bw'amatungo. Naho mu yandi makuru tuza kubagezaho, guverineri w'intara y'uburengerazuba Munyantwari Alphonse arahamagarira abayobozi b'uturere tugize iyi ntara gushishikarira gukosora amakosa atandukanye yagaragajwe na komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo ubwo yabakoreraga igenzura. Amwe muri ayo makosa arimo nko kuba ngo hari abakozi bagikorana n'ubu dosiye zabo zituzuye. Hanze y'imipaka y'u Rwanda mu gihugu cy'Ubuyapani, abaturage ibihumbi n'ibihumbi bifatanyije n'abayobozi bibutse inzirakarengane zazize umutingito ndetse n'umwuzure mwaka w'ibihumbi 2011. Inzirakarengane zibarirwa hagati y'ibihumbi 18 ndetse n'ibihumbi 20. Naho mu yandi makuru, umwuka wakomeje kuba mubi hagati y'igihugu cya Turikiya ndetse n'Ubuholandi, aho perezida w'ubu wa Turikiya Erdogan ngo yavuze ko abaturage b'Ubuholandi bameze nk'abanazi, ubwo bangaga ko minisitiri w'intebe wa Turikiya ajya kwamamaza uyu Erdogan muri icyo gihugu. Ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho n'amakuru tubagezaho muri weekend. Nk'uko bisanzwe mwamaze no kubona umutumirwa tuza gufatanya muri aya makuru kugira ngo aze kugenda abinjiza neza muri weekend. Reka ariko tubanze dutangire n'amakuru tubafitiye avugwa hano mu Rwanda. Urugaga rw'abavuzi b'amatungo mu Rwanda ruravuga ko ngo muri iki gihugu hakomeje kugaragara imiti y'amatungo itujuje ubuziranenge. Iyo miti rongo ikaba ishobora kugira uruhare mu kwangiza ubuzima bw'amatungo. Nubwo ariko bimeze gutya, uru rugaga rufatanyije n'izindi nzego bireba ngo batangiye gukora iperereza kugira ngo bakumire iyo miti, dore ko hari n'iyafashwe kuri ubu iri gukorerwa isuzumwa kugira ngo niharamuka hagize ibigaragara kutujuje ubuziranenge ibe yanahagarikwa. Reka Debbie Consola Iradukunda atugeze ibindi kuri inkuru. Kuri uyu wa gatandatu i Kigali hateraniye inama rusange y'abanyamuryango b'urugaga rw'abavuzi b'amatungo mu rwego rwo kurebera hamwe ibimaze kugerwaho n'abavuzi b'amatungo ndetse n'ibibazo bicyugarije uru rwego. Nk'uko byagaragajwe na bamwe mu bagize uru rugaga ngo kugeza ubu mu bibazo bikibakomereye harimo n'ikijyanye n'ubucuruzi bw'imiti y'amatungo, bitewe n'uko hagiye hajyamo bamwe mu bantu nyamara batarabyigiye, bigatuma habaho n'itangwa ry'imiti itujuje ubuziranenge. Muri rusange kugeza uyu munsi ibibazo birimo kugenda bigaragara ni mu bijyanye n'ubucuruzi bw'imiti y'amatungo, aho hari bamwe bagiye muri uwo mwuga kandi batarabyigiye. Ariko ikigaragara ni uko kugeza uyu munsi hari itegeko ribigena rifite icyo riteganya kandi riri kugenda rikurikizwa, abantu bakagirwa inama. Nubwo ariko iki kibazo cyagaragaye ngo hari ingamba zagiye zifatwa n'urugaga rufatanyije n'izindi nzego mu rwego rwo gukumira mwene iyo miti, dore ko ngo ishobora kugira ingaruka mbi ku matungo y'abaturage aho kuyavura. Ni imiti yagabanya uburondwe na guca uburondwe, iyo bayikoze bayivangavanga uko bishakiye itera ikibazo kuko uburondwe ntibupfa, indwara z'uburondwe ziterwa n'uburondwe zikiyongera n'inka zigapfa zigashira. Ubwo rero tugeze ku isuzuma kizaza, ariko tumaze kureba twebwe dukurikije ubuhanga buhari mu Rwanda iyo miti ntago ifite umwimerere.
Iyi miti bikekwa ko itujuje ubuziranenge yinjiye mu gihugu mu mwaka wa 2016 ngo kuri ubu ikaba yaroherejwe hanze ngo ipimwe dore ko ngo inaha nta laboratwari hari ifite ubushobozi bwo kugenzura iyo miti. Iki kibazo kimwe n'ibindi bikigaragara mu buvuzi bw'amatungo bikubiye mu by'urugaga rwabo rukomeje guhangana nabyo mu rwego rwo kunoza umurimo bakora. Urugaga rw'abavuzi b'amatungo mu Rwanda rwatangiye mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2014. Debut Consonne Iradukunda, Royal TV. Tumushimire cyane mugenzi wacu Debut Consonne Iradukunda kuri iyo nkuru n'amakuru ya Royal TV. Mushobora no kurikira munyuze kuri eshatu akadomo Royal TV akadomo rwa cyangwa se niyo mutunze telefone zo mu bwoko bwa smartphones mwadukurikira none mwifashije application ya Royal TV. Byakarusho rero mu makuru tuba twabateguriye munayagiramo uruhare mwohereza ibitekerezo bitandukanye ku makuru tuba twabateguriye cyangwa se ku batumirwa tuba tubafitiye cyane cyane igihe cya weekend kugira ngo mubashe kwinjira neza muri weekend. Uyu munsi turi kumwe n'umusore amwita Paxson. Amen. Amakuru ni meza sana. Iyo ndi kuri Royal of the Town, turi Royal. Exactly. I did this. Ni fresh sana papa. Yemero kufite umusatsi mwinshi. Yene ibi biragenda bigahinduka turi 2017 dufite Royal. Ibi ni just very fresh sana. Nawe waje refresh ibi nacho. Exactly. When the most swag and everything papa. Yego. Bamwita Paxson benshi muramuzi ni umuhanzi nyarwanda akora injyana ya hip hop n'umuntu twavuga kusa naho akomeye cyane muri iyi njyana ufatwa nk'umuntu wayiharaniye kugira ngo ibihari mu Rwanda ndetse inabe ikomeje. Mu cyumweru gishize twari turi kumwe n'uririmba R&B. Uyu munsi Paxson tukuzanye kugira ngo tukubaze by'umwihariko hip hop waharaniye kuva kera ubu ngubu ihagaze gute? Like some days back movie bishize nubwo twa dufite ibazo by'abanyamakuru some radio stations n'amakampani amwe n'amwe adashyikirinjye na hip hop ariko tugeza wenda Imana yagiye adusubiza TV stations ikindimbo za hip hop n'ama radio station byiza cyane abasore bose akanya basubiye bose bari mu studio bari mukora nubwo bamwe namwe bagenzi bacu bakaba badusupporting bari ahantu bari mu kuruhuka bameze neza ariko kwege turi hano turi mu gukora Green P afite indirimbo nshashiri hanze nanye mfite indirimbo igiye gusohoka n'indirimbo dufite yo bita hip hop anthem then mfite na mixtape igiye gusohoka Bodo Good Enough ari muri guma guma ni ibintu byiza cyane kabisa turabyishimira Bulldog. Yeah. Nanone anagari cyane ako Bulldog ye turi very proud kabisa ni bari muri guma guma ni ibintu byiza byerekana yuko hip hop none igiye kujya kuri level ishimishije n'akandi mba ndi kuri Royal akakanya mu makuri ya Royal ibintu byiza cyane ubona yuko hip hop ifite ahantu igeze. Yego hanyuma Paxson abantu bazi Paxson nk'umunyamakuru bazi Paxson nk'umuhanzi Paxson amazina ye nyakuri n'ayahe ubuzima bwa Paxson ni Paxson muntu ki? Alright nje nitwa Ngoga Edson. Niyo mazina yanjye niyo mazina ari mu ndangamuntu kuri passport yanjye natangiye career yanjye ndi umwana muto cyane mu mwaka w'2003 nibwo nasohoye indirimbo yanjye ya mbere nagenwa n'abanzi bakomeye harimo Miss Jojo twakoranye indirimbo yo bita Mama ndikora na Rafiki Kigali Party Daddy Casanova twarakoranye Midi twarakoranye twakunye ibara kuri Mama nagenwa n'abanzi bakomeye muri Uganda kwena na Vienne nibwo nagizangira amahirwe yo kuyenda indirimbo isohoka nakoranye n'umuhanzi nubwo aka kanagagi ari ubita Gizmo wo muri Tanzania nakoranye n'umurundi wo bita T-Max mbona yuko ari a step nagezeho nafashe bagenzi banjye gutera imbere mbona yuko hanyuma tutaragera kuri step yo gufasha bagenzi bawe. Paxson ni umunyarwanda. Exactly my man ndo munyarwanda ufite indangamuntu. Umwe wavukiye mu Rwanda? No nago navukiye mu Rwanda navukiye muri Uganda ariko naje mu Rwanda muri 1999 ze ka Kigali primary niyo nayirangirije my primary level then secondary level anize kuri akaga academy that was ABC gate kwa Kagarama secondary school then niga kwi Lycée de Kigali so fodi mu Rwanda. Muri Amerika se wagiye urya? Reka na Amerika. Hanyuma Paxson ninde wagupushinze kujya muri hip hop? Basically ni brother wanjye aka kanya ndi 53 yiwe hano iriwe Dung William by Interest in Peace yitabye Imana muri yavutse 1979 yitabye Imana muri 2017 uh, 20
Tov yari brother wanjye ukundaga yakundaga hip hop sana yakundaga Tupac cyane yatumiye mba encouraged watumaga just byo nageze nabigeze cause of him yakwagiye akabona aho ngeze byakware ibintu byiza cyane ariko nagariko yes niwe wagupushinze gukora hip hop na yakundaga hip hop yakundaga Tupac Shakur yakundaga hip hop so urabizi nk'ukuntu wabura umwana muto my brother ukabufita kana gato ukakinka yego ka kina football n'ibindi byose then at the end of the day ukabona ari mavubi bari ibintu byiza cyane so that was me yego right hanyuma izindi njyana wenda ragufasha ati wakoze iki amazina ya Paxson harimo amazina yeah amazina yo rabiza I was just a little kid 99 mwana muto mu 2003 nigaga mu hambere cyo genda byibuka academy back in the days so nakundaga Tupac Shakur cyane rabizi these days nago nyibikunda cyane kubera yuko usanga abanzi bose arakubwira ngo anje ndikwa nibizi nafashe kane yi nyanaye niyo mabitwa niyo ariko nje ndikoga nirika so niyo mazina yanje na Tupac so nakundaga Tupac nakundaga Tupac cyane numvaga yuko nagera muri footsteps ziwe so for the eight son for the son for the Tupac Tupac for the park na son we are park son ariko bimininga sense byiri al Pakistan umwana wa Park ushakora byo Park yakoze muri Africa hari na Edson ukaseho son ugafuta na Tupac ugafuta Park na son uko ni ku izina ryawe ryaje hanyuma turaza kugaruka gato noneho muri kariyeri ukuntu watangiye kujya uhuza abahanzi na igitekerezo cyavuye ni mu kanya gato tubibutse ko namwe ibitekerezo byanyu muraza kubyoreza kuri ku butumwa bugufi papu murayikunda cyane ndabona ibitekerezo byatangiye kuba byinshi cyane ati mwiriwe mudusurize Paxson turamwemera cyane nibindi bitekerezo bitandukanye turaje tubigeho abari imbere ibibazo Paxson ni wambara yama t-shirt agera hafi mu mavi Paxson ufite amatatuwaje menshi umwe bafite za tatuwaje nyinshi mu Rwanda baraza no kutubwira kuri izo tatuwaje ntago zimubangamiye zivuze iki kuri we ariko byose ni mu kanya gato tubanje gukomeza n'andi makuru tubafitiye birumvikana twerekeze mu burengerazuba bw'u Rwanda aho guverineri w'intara y'uburengerazuba bw'u Rwanda ni Munyantwari Alphonse nyuma yo gusurwa na komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo bakagaragaza ko mu turere ayoboye aba harimo abakozi bagikora badafite ibyangombwa byuzuye cyangwa se ibyo ibikunze kwitwa amadosiye kuri ubu arasaba abayobozi b'uturere kubikosora ndetse akavuga ko inama bagiriwe n'iyi komisiyo yabafashije cyane cyane ushingiye no ku myanzuro yagiye ifatwa ubushize n'inama zagiye zitangwa zagiye zishyirwa mu bikorwa ariko uko bigaragara rero hakaba hari ibikigomba kunozwa ariko intambwe yo ntabwo twabishidikanya ko yatewe umubare w'abakozi murabizi wagiye wiyongera mu nzego z'ibanze no gukurikirana bigomba kujyana inshingano zagiye ziyongera bigomba kujyana ariko uko bigaragara ku nama zagiye zitangwa biragaragara ko intambwe yatewe na komisiyo ubwayo yabyivugiye ikizero cyanakozwe nuko ubu ngubu ni jambo ryahawe n'abakozi kuva mu rwego rw'utugari imirenge n'uturere bakagaragaza nabo aho bumva hakwiye kugenda hanozwa noneho n'abayobozi nabo bakaba bahuye bakagira icyo bayivugaho nta burya rero nta mikorere igigera navuga kugasongera aho ugeze iteka hasaba ko ugira ibyo unoza hahandi wihaye kugera iyo hageze naho ubundi iyo ntacyo wongeyeho ushobora kuzasanga wasigaye inyuma ni Munyantwari Alphonse akaba ari guverineri w'intara y'uburengerazuba bw'u Rwanda ari mutwihanganire ku majwi atatangiye avuga neza tukaza kuyikosora tukayibagezaho naho mu yandi makuru ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo buravuga ko imodoka zigurwa n'abaturage zigafasha mu gucunga umutekano hari byinshi ngo zahinduye kubirebana no kunoza umutekano ugeranije n'uko mbere byari bimeze zitaraboneka ibi ubuyobozi bw'akarere bwabivugiye mu murenge wa Nduba umwe mu mirenge iri mu nkengero z'umujyi wa Kigali mugabaturage bamurikirwaga imodoka yaguzwe mu bwitange bwabo ikazafasha muri gahunda y'isuku ndetse n'umutekano Fulgence Akizubera afite ibindi kuri inkuru
Umurenge wa Nduba ni umwe mu mirenge igize akarere ka Gasabo ni mu nkengero z'umujyi mu bice byiganjemo ubuhinzi n'ubworozi. Uburyo bwo gucunga umutekano n'ibindi bikorwa habikenera imodoka byasaga n'ibigoye, ariyo mpamvu abaturage bakusanyije amafaranga bakageza kuri miliyoni 11 bakagura imodoka izabafasha muri izo gahunda. Dore ko Musasa Ngohe Providence umunyamabanga ashinzwe ibikorwa w'uyu murenge asobanura inzitizi bahuraga nazo mbere yo kugura iyi modoka. Iyo abajura bazaga barenze umwe kugira ngo irondo ribe ryafatanya ngo rifatanye na polisi ritabare umuturage watewe byaratindaga, ugasanga ba bajura baraducitse kuko ntago wakwirukanka ukurikiye abajura abo bafite yendi modoka ngo bakurikire na moto. Birasaba rero ko imodoka yo yagira gute yatabara abantu mu buryo bwihuse, kuko umujura bakubwiye ko agiye ari mu modoka ntago wakwihandagaza ngo ufate moto umukurikire. Ubwo rero ni muri urwo rwego imodoka y'umutekano izagira ikidufasha. Aya mafaranga yakusanyijwe n'abaturage bayishakamo bagwiza uyu mubare utari muto, bemeza ko nta gahato bashyizweho mu kuyatanga ngo uko bari bazi neza impamvu bayatanga n'ikibazo bagiye gukemura. Nta ngufu byabaye ubwumvikane no kumvishwa turigishwa ubwo hariho n'ubukene, ariko amafaranga twabonye tuyatanga nta n'impamvu zindi nta n'ikibazo. Ebyari bisanzwe ariko none twizeye ko nta n'ikibazo gihari kuko habaye inyunganizi mu mutekano. Ubuyobozi bwa Akarere ka Gasabo uyu murenge wa Nduba uherereyemo bushima ibikorwa by'ubwitange bw'abaturage by'umwihariko uku kugura imodoka zifasha mu mutekano n'irondo ry'umwuga, ngo zahinduye byinshi mu kunoza umutekano ugereranyije n'uko mbere ibyagendaga zitaraboneka, nk'uko rwa Murangwa Stephen uyobora aka karere ka Gasabo abivuga. Murabizi ko dufashe nk'igice cy'umujyi aye naho bakanguriye kuzigura mbere, ubujura bwari bwarakabije mu mazu, ubujura bw'aha mu mabiro ahantu bakora mu nganda hehe, ariko ngira ngo ahize imodoka ziziye mwabonye ko ikibazo cy'ubujura wena nticyarangije na kwijana ariko cyaragabanyutse ku buryo bufatika. Ni ukubera rero izo quick intervention aho bavuze, kandi buriya ziriya modoka ntabwo ari z'abanyerondo gusa, igibwamo na polisi, ikagibwamo na ame aho bafite abasirikare, ikagibwamo na daso, ku buryo izo nzego iyo zifashe iriya modoka zigakora joint operation byanze bikunze bahashya ibibazo by'umutekano muke ahanini usanga byiganjemo ubujura. Ubuyobozi bw'aka karere ka Gasabo buvuga ko imirenge hafi ya yose igize aka karere imaze kugura izi modoka kandi bikozwe n'abaturage, imirenge ibiri yonyine ngo niyo itarazibona. Uyu murenge wa Nduba wayimuriki abaturage, umuyobozi w'aka karere yashimye bikomeye ubuyobozi bushya bw'uyu murenge nyuma y'igihe kinini hari ibikorwa byaho byasaga nk'ibyadindiye, nk'aho abanyerondo bari bamaze amezi asaga n'ibadahimbwa, bityo irondo rigasa n'iritagikorwa. None kuri ubu ngo bakaba barahawe amafaranga yabo yose, bagahabwa ibikoresho ndetse yakanagurwa iyi modoka, byose bigamije kunoza umutekano w'abaturage nk'ishingiro ry'ibyo bamaze kugeraho nk'uko ubuyobozi bubitangaza. Fulgence Akizwira, Royal TV. Zamuri bendera ryawe ni ukundi injana, zamuri bendera ryawe ni ukundi injana. Hip hop hey, hip hop ho, hip hop hey, hip hop ho, that's my new track. Go check out hip hop on them, zamuri bendera ryawe. And that's what's up, bro. Yeah. Indirimbo nishasha. Yeah, yitwa azamuri bendera ryawe cyangwa hip hop anthem. Ana no kuri Royal Radio barayifite video kwa ikoze umunsi, so by next week izabidi hanze. Yego, hanyuma Paxson kuva atangiye muzika ye afite indirimbo ze zingahe? Akanya nagenda zibara byabingoye cyane ko kuzikusanya kugira ngo zibara byarangoye sana nko kubyumva. Afite indirimbo 120. Zawe cyangwa wahurijemo n'abantu andirimbo yanjye? Andirimbo yawe wenyine? Yeah, mfitemo indirimbo 5 zanjye. Mbe natangiye ngo indirimbo zanjye ako bigize nzana yindi philosophy. Urabizi yuko Royal TV muzikuntu mukuru amakazi kanyu, mufite amakuru meza cyane, amakuru yanyu sizi kuna kubwiye, you know, one of the best. Nono ni iki cyatumye uhitamo gufatanya n'abandi? Umuntu aratavuga ati Paxson rero yatangiye umuziki yabona ntiyishoboye, ahita avuga twajya ari abahanzi bakomeye nkabahuriza hamwe izo ndirimbo zikanyandikwa. Umuntu yibajije icyo kibazo wamusubiza. Alright, nyamara bivuze navuga ngo byuvuga bishya ko ari byo biteye n'ibyo bitekerezamo. Ariko singakubaza niba afite indirimbo 120
esize ndimbo zose byana nakuvanamo ngateranya vase shatu zikuzura akeshi usanga gumfite ndimbo vase ndende you know kwandika vase shatu ni bintu biri toto sana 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 uvuge na producer gena dukora na barakubwira twebwe narwo nge n'icya murugo ngo nandika indirimbo yange nyanya muri studio nagari gutyo philosophy yange ari meze nge philosophy yange ari yikuza muri njyana twadufite MC Mahoni Bond dufite ba DMAs bose bamaze kugenda Riderman dufite Riderman dufite Neg G the general YouTube soldiers n'abari mukuza bafite Crank ndavuga you know what the music igomba kuba iri very big ngo nabonye Tuff Gang ndavuga you know what you guys mushaka kuza tugakwaduka kuri ibintu bikaba mo bigger nje byo nakoga mu cyongereza araba bikoga mu kinyarwanda mbona yuko tujoin is a forces byakomeza injyana kusha ko naba selfish ngo nikunde yego hanyuma uzanye iyo philosophy cyangwa se iyo myumvire yo guhuriza hamwe abakora hip hop barabyumvise kwikubitira niki cyakugoye donc kubahuza uzikine yago gisekeje cyane aya ndimbo zisohoka rimwe na rimwe abanzi bwo nayo bakandakara ko nabakuyemo buri mwanzu wari wese yaje mu studio kumindirimbo yange akumva yino my new project iri hanze akumvamo abarapere umwe babiri yivuza ko yaririmbamo kandi bose nake ko baririmbamo sasa bose barasanga ngo kimugerageza at the end of the day ngabakura mwasigaramo ni bari babiri ni bari batatu abandi bakandakarira so nicyo kintu nkubwira barabikunda cyane ngo bifuza yuko twakora kubera yuko urebye abahanzi bakora injyana hip hop bakora ama video ni bake cyane yego abeshi nkubwiye ngo mwakushize video nyinshi zagizisoka ni video z'abanzi bakora hip hop ni video zanje yego so nabo barabikunda cyane basko barabikunze exactly basko ari kirunaka nabafasha tukagera aho twese yego hanyuma Paxson indirimbo wabahurijemo bwa mbere abaraperi yitwaga gute na yari same hood ni same hood yego ni this is for my niggas right there this for my brothers log tap na another bina idimbiye mutwa guze remix na koze original version duka remix na the bina arimo back in the days arimo no musore witabye imana rip obita gizmo bov wo mu Tanzania no musore bita yari mbiye ni petano na mini kupetana ni petano na yaririmbe myo yaririmbe ndirimbe ariko these days since na herere hago hazi hanyuma ariko yahitinze yakunzwe cyane yitwaga nta yari semood of you obviously yari semood niyo yambere na mbere mu mujyi yambere yari semood then abantu bakunze cyane zari imvune z'abahanzi kubera y'abahanzi right yego imvune z'abahanzi ninde wazanye idea by the way indirimbe yari very funny likiki ara mama agenda byibuka neza ara mama garambwe yo pa kuri yenda mbwa ndi mu rugo ngera kuri studio musa kuri studio yawe yarari kuri Unlimited Records yari studio just gice giye amageze anyumbisha instrumental dukora version ya mbere njewe bulldog na simichezo so then the binara bimeze nk'umuzungu yeah the binara za the biniaje cyogi haburaga imisi miki cyane kugira ngo media kore launch ye ya mbere the binaje yumvishye buryo twa flowings na instrumento aba inspired to be you know what ndashya kuba part of the song araririmba mu kuririmba indimi banziza nibwo bahise bagenda yego le click arambwe you know what ikadukora remix indirimbo man mata yumvishije arambwe you know what ava muri gospel the ben ibintu yakoze nge nakora ibirenze bya ben byakoze arambwe you know what be part of the song you welcome gwino araza ibintu biba ibintu byiza cyane hanyuma Paxson umusaruro wawe nibyo ni ndoto warufite ubitangiza ubuhagaze gute uyu munsi akakanya nje shimira imana mbere nambe niba ahantu hose nshobora kunyobabwa ngo ni Paxson akakanya niba ari ikibazo kije muri hip hop akama magandi umuntu wambe bahamaga yo Pax uri yetubwire kwi kuri hip hop mona ari byo binashakaga kugeraho mi person nge nago nashatse kuba selfish ngo nikunde no nge nashaka ko bagenzi banje babije ko nge nakimo ibibazo byishyane kugira music iriho naje mu Rwanda gi bavugaga yino wa Paxson ari rimbi biki ari ni umugande ari rimbi kiganda ari rimbi cyongereza you know what ibyo ndabirwanya bivaho then bazana ahantu umunyamakuru w'umuhanzi nabyo ndabirwanya nabyo bivaho haraza akunda hip hop nabyo ndabirwanya nibyo nashaka n'ubu nkunda hip hop freely nje nkunda hip hop nago nakubesha nzana abanzi batandukanye Tuff King baraza ndabasupporting babigeraho Kosovo MOP ni benshi cyane duhagarare kuri Tuff Gang warabafashije uyu munsi uko bameze ni impamvu abafashaga nicyo bavuga tabwe ikintu bavugaho nabo nabagaribo n'amafaranga n'imyaka
urabizi bari bavuye muri secondaire na amafaranga menshi nda probably bafashe so kubasereriza acha ko ari amafaranga 2020 ku munyeshuri wari wese wiga ba pocket money na mubye gwibumbijana so nibwo ukiba muri secondaire ubonye heat haje gikorwa cyagumaguma abaguhaye miliyoni umva yuko bagenzi bawe nabana yego nabagenze nabavuga ah utubonye nk'abana batoya narikirwa gukora cyane kugira nati kugereho so urumva ahazamo urwango na conflict na competition aga competition iyo competition agibari nziza ibari ya competition y'ukwemezanya nibo wugize amayuko kajya muri gumaguma nanjye kukinge nabigeraho yego hanyuma icyo wifuza niki wifuza ko baguma kuri ya wifuza ko baza na abagabo right na burumwe afite responsibility bulldog afite abana babiri jepora afite abana babiri green pea afite abana fireman afite umwana bose nabantu bakuru bafite ama family bagomba kuyitaho ntago bagomba bya bintu burumaze uburyo bagomba kuraningamo his career n'ubuzima bwiwe yego Parkson ni umuhanzi wamenyekanye ku matatuwaje uretse bya hipa tatuwaje ufite ni zingahe ku mubiri zivuze iki kuri Parkson like tattoo right now they can get in us like right now hano since abantu kunbafuta mu tattoo ayo umusoro umwe twaganiriye ako byo ni byinshi cyane we tuzabigana we na Bian tari hano akakanya iyi tattoo brother wanjye yitabagimana the day he rested in peace yitabye mu 2012 so yitwa Doom William Barnett RIP rest in peace nyota tuyiwe so all the time yo mubonye nago mfite amafoto yengo muri buri gihe ko nanugo nana yabika phone basiba buri gihe ariko yari yandavuga ko yeye my brother ku mutima wanje yego Che Guevara byakoze urabizi ni byinshi cyane this is a Tupac Shakur ku mutima njyango urabona na nizo nambuye nazo ni Tupac ni Tupac ku mutima hano no musore mu gutekereza hip hop is all about thinking about hip hop if it is just be kuri hip hop je bavuga byose no worries in death row in street dream live and die I'm a street dreams about kanzita banimana have a day yego hari ayi ana Fred Rijema ana the photo brother wanje ninyisha ana reverse yanje indirimbo yanje nkunda cyane Parkson urakoze cyane mukanya gato turaje tumwamubonye Parkson mwabonye tatuwaje afite ese zimutwara amafaranga ngahe ese nta kintu zimubangamiye mu buzima busanzwe cyangwa se wamubonye niba nagira ubwoba cyane ko tatuwaje mu Rwanda bakizitinyuka n'abantu bake cyane tubanze dukomeze n'andi makuru ibitekerezo byaje ari byinshi turaje tubigarukeho ndetse n'umuhanzi abifuza ko aza kugaruka muri zimwe mu ndirimbo yagiye amenyekanamo nabyo turaza kuzigarukaho abatwara amagare mu Rwanda barakomorewe basubiye mu muhanda ariko hari ikibazo kijyanye n'amategeko cyane cyane abo batwara ayo magare bashinjwa kutamenya amategeko y'umuhanda ariko akabaho n'abagenzi nabo bakunze kutubahiriza amategeko y'umuhanda Fulgence Akizwera reka atugezeho ibindi birebana n'aya mategeko kuba nyonzi amagare yaba atwara abagenzi n'imizigo mu buryo bwo bucuruzi yaba n'abayatemberaho ubu bagenda nta nkomye mu muhanda harabavuga ko abanabuho bagakwiriye kumenya amategeko y'umuhanda kuko baba banyurana mu n'imodoka mu buryo busaba kwita ku bimenyetso byabugenewe mu kuyobora abakoresha umuhanda abatwara amagare tuganira aha baravuga ko harimo abazi ayo mategeko y'umuhanda ariko bitari cyane kuba amagare batwara adafite amatara ndangabyerekezo ngo birwanaho bagakoresha amaboko hubirikana aho bagiye kwerekeza Eh nerekane cyerekezo gutya ndamwereka ko ngiye gukatangira gutya. Hanyuma ubivana hivyo ngivyo harwa barigeze biga amategeko y'umuhanda se? Eh mu mategeko y'umuhanda nayise hano mu ngubu ndagenda nkajya kwiga iyo ndangije akazi nimugoroba. Natwe amategeko y'imihanda benshi muri twe bwaramo hari abarimo bayazi. Tuba twigira amaprovisoire ishaka gukora amaperime ariko nyine professeur tutarazibona ariko turi mu mashuri ubu nta mategeko y'umuhanda urayaza amategeko y'umuhanda ndayaza ariko bitari cyane kuko narabona ubushya rwo gateganya natwe amategeko y'umuhanda turayaze kuko dukorana nabo kandi bamwe muri twege baranika biga amategeko y'umuhanda nta kibazo tegwa imana tuba tuyazi rero tugeze mu muhanda nubwo tutagira amatara ndanga cyerekezo turiyana tugakoresha uburyo byose bushobora kumenya uburyo umuntu w'inyuma amenya ko tugiye gukata nyamara nubwo aba banyunzi usanga bavuga ko biga amategeko y'umuhanda ahanini batagamije kuyatwaza igare ahubwo ngo bagira ngo ho babone uko bazamuka bagatwara moto cyangwa imodoka polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ivuga ko uretse abatwara amagare ngo nta muntu n'umwe utemerewe kumenya aya mategeko y'umuhanda kuko asohoka mu igazeti ya leta ngo yubahirizwe
byongeye itegeko rikaba ntawe rikumira mu muhanda nk'uko bisobanurwa na Chief Inspector of Police Emmanuel Kabanda umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda hari abanyamaguru bavugwamo hari abatwara imodoka abanyamagare abanyamapikipiki ndetse n'inyamaswa zikorera ndetse n'izikurura abo bose bemerewe gukoresha umuhanda amategeko abagenga namwe uburyo bakoresha umuhanda burateganywa n'iryo teka rya perezida nta muntu n'umwe utemerewe kumenya amategeko ari mu gihugu wari wese yemerewe kuyamenya ndetse niyo habayeho kutayubahiriza nta wakwitwaza ko atayamenye ibyo rero bikaba ari ihame rivuga ko itegeko ryasohotse mu igazeti ya leta rigomba kuba rizwi na buri wese gusa nubwo iri tegeko riteganya abakoresha umuhanda ngo uburyo bwo kukoresha nibwo butandukana ibitewe nuko mu muhanda byifasha umunyamaguru cyangwa utwara igari ngo bagomba kugendera mu tuyira bateganyirijwe iyo duhari ariko aho tutari nabwo ngo basabwa kutabyigana mu muhanda rwagati bahangana n'imodoka aha niho umuvugizi wa traffic policy ahera agira inama abatwara amagare mu buryo bw'ubwikwerezi kwirindaho imodoka nini cyangwa nyinshi ziri ahubwo bagafata abagenzi aho imodoka zibasiga batagifite uburyo bwo kuzitega ibi ngo kugira ngo barinde ubuzima bwabo n'ubwo batwaye Chief Inspector of Police Emmanuel Kabanda tukaba rero dutanga ubutumwa cyane cyane ku bantu babigize ubucuruzi gutwara abantu ku magare ntabwo tubagira inama yo kwinjira mu mihanda minini aho imodoka zishobora gutwara abagenzi ahubwo tubagira inama yo kujya ku yindi mihanda imodoka zitarimo zitwara abagenzi bagafasha bakabasha gufasha abagenzi kubavana aho imodoka zitagera babageza aho zigera aho imodoka nyinshi ziri bakahirinda kuko niho bagirira ingorane zikomeye kugeza ubu impanuka ziba mu muhanda abanyamaguru baza kwisonga mu kwibasirwa bagakurikirwa n'abatwara moto amagare agakurikiraho aba ngo bashobora kugongwa cyangwa nabo bakagira uruhare mu guteza izi impanuka ariko polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda yibutsa ukoresha umuhanda wese ko atari we gusa ufiteho uburenganzira ngo kubahana mu muhanda nibyo bikwiriye ngo hakumirwe impanuka zaho Fulgence Akizwera Royal TV Fulgence Akizwera reka tumushimire cyane dutere akajisho ku butumwa mwagiye mwereza bwinshi cyane dufatemo buke muri bwo mbere yuko tujya mu kwamamaza ati mwiriwe nibihe bindi David Suza Paxson ndamwemera Dua Capella kuri Revolution kabisa mumbarize uti indirimbo yawe ya mbere ni yihe ese ufite umugore hanyuma akunda kurya iki Paxson arabyumva mukanya turaje tugana ku musozo tumugereho asubiza byinshi muri ibyo bibazo hanyuma undi yavuze ati Paxson turamwemera cyane ati uwo muhanzi yaririmbye indirimbo yayiririmbye yasabaga ko yaririmba ku ndirimbo imwe kandi yamaze kuririmba ebyiri undi ati Paxson turamwemera cyane rakoze hanyuma undi ati mbariza Paxson idini rye just muri make aho asengera kandi mubwire ati agabanye kwiburisha muri industry kutagaragara ubwo ngubwo undi ati Royal TV ati turabakurikiye Paxson turamwemera undi aravuga ati mwiriwe natubwire nimba afite umukunzi niba hari atubwire amazina ye uyu bamwita Patient Paxson arimo arabumva mukanya gato byo byose ari kubishyira ku gapapuro araje abisubize undi yavuze ati Paxson turamwemera cyane Redeka Advance ufate akanya gato tumikira badutumye turagaruka n'andi makuru tubafite yavugwa hanze y'ipaka y'u Rwanda ndetse duhana Paxson umwanya abasubiza byinshi muri ibyo bibazo Thank you.
cash kuzigama kwanje inguzanyo zanje kanda kanyenyeri rimwe umunani kabira kadirishya winjire muri MTN Mobile Money ku ufatanye na CBA ubashe kuzigama no kuguza amafaranga kuri telefone yawe hamwe na Mokash birashoboka. Starting 1st and 3rd April, Rwanda Air connects you daily from Kigali to Harare and 4 times weekly to Mumbai. Book now and fly to Harare, a vibrant business metropolis and the gateway to Zimbabwe's breathtaking tourist attractions like the Victoria Falls, one of the 7 natural wonders of the world. Or escape to Mumbai, the prosperous commercial center of India and the gateway to enchanting attractions and a millennial cultural heritage. For more information, call 0788-177-000. Rwanda Air. Fly the dream of Africa. Reka mbashimire kwa mwahisemo gukurikira makuru ya Royal TV muri aka kanya mbonero rero no kuba ikaze kuyavugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Reka duhere mu gihugu cy'Ubuyapani aho kuri uyu munsi abaturage 1,000,000 bifatanyije n'ubuyobozi mu kwibuka abagenzi babo bazize tsunami ndetse babaza umutingito ndetse n'imyuzure ikomeye mwaka 2011 abagera 18,000 barengaho gato bakaba barahasize ubuzima hari ubutumwa bwihumure ndetse n'amagambo ahumuriza abarokotse ibyo biza. Naho mu yandi makuru y'igihugu cya Turikiya ndetse n'Ubuholandi magingwa yava umwuka mubi wazamutse nyuma yaho rero igihugu cy'Ubuholandi cyanze kwakira indege yaritwaye ambasaderi wa Turikiya waruhaje mu bikorwa byo kwamamaza Tayyip Erdogan. Tayyip Erdogan kwihangana byamunaniye ahita avuga ko abaturage b'Ubuholandi naho batandukaniye n'abanazi. Ni ibintu rero byakuruye umwuka mubi hagati y'abategetsi b'igihugu cy'Ubuholandi ndetse n'igihugu cya Turikiya bavuga ko amagambo yakoresheje atarakwiriye kandi ko akwiriye no kubihanirwa. Dusoreze i Damascus mu gihugu cya Siriya aho abiyahuzi baturikirije ibisasu bibiri ahategerwa imodoka abantu bagera kuri 46 bahita bahasiga ubuzima. Nta mutwe w'iterabwoba urigamba iki gitero ariko nk'ibisanzwe harakekwa Islamic State. Nyuma rero yayo makuru avugwa hanze mipaka y'u Rwanda reka tugaruke kuri Parkinson usubiza ikibazo cya mbere ufite umukunzi. Exactly. Yitwa imyaka mfite. Imyaka mfite 29 umukunzi yitwa? Yitwa Gatete Nice Rebecca. Rebecca Gatete Nice. Murate. Murate gaya mariage cyangwa uramubeshye. Exactly imyaka 10 papa. Mukundana. Exactly. So we'll probably this year umwaka cyangwa next year bizabimeze French sana ariko ndakeka yuko bibaye byiza. Ryari no mwaka cyane. This year. Ni sare kuri umubikumuru umubishaka cyane. Ya tad papa maze gukura. Maze gukura. Tumaze kunye mu bintu byinshi ane. Inama ni tumaze kurwana. Parkinson ni umusaza usengera muri Edini. Ndi mu Islam. Ariko ni njenge nyine wacu mu rwanda gaba Islam ni njenge nyine. Uri umwana wa kangaye buriya? Wa mbere. Umwana wa mbere w'imfura. Mu bana bangahe? Babiri. Mu bana babiri. Parkinson usengera mu idini ya Islam hanyuma tatuwaje zigutwara amafaranga ngahe kuzishyiraho tatuwaje abasore ngira ngo nge ngo abari mukunyigiraho barambwa musaza tugende senga tugende bakagushyiraho nago tugende nago mbishyiraho ngo tugende ari wo bita n'abasore nago nshya koko advertisement akakanya ariko they very good baraza ngo tugende ngo twagiye yego ntago zikubabaza tatuwaje nta nari muryamo kumva when probably when the ijinzifuza kiva ariko nago nzabyifuza kiva ko biri very expensive birahenze cyane yego. Parkinson yenda mu prefera mubaza umuhanzi yemera muri Afrika nuko yumva rap ya Amag The Black anatubwira gati ya Nicki Minaj na Remy Ma yemera nde Jabres you all right muri Afrika
nkunda banzi benshi cyane benshi nta urimo specific nkunda banzi bo muri Tanzania by the way bakora hip hop muri Tanzania nibo nkunda Feed Q nkunda Gizmo bo vitabye imana nkunda benshi cyane bo muri Tanzania Majid the Black muvuga iki na hip hop Majid the Black rap cartoon rap cartoon bivuze iki rap cartoon hanyuma niki binaje na Remima Remima you know Remima je muzikere abwenda problem abantu shiko bamenye mugiye akoraga all the way up ariko je muzi agikora lane back anana lane back nje nje muzi ariko nje numva yiko nago yakaba yatakinga niki minaje wejo bundi wenda problem ubwo yarafunzwe imyaka myinshi nago yakabaye niki minaje nje niwe nkunda Remima she's very good ariko nago yakaba yatakinga niki minaje wenda problem yakaba yatakinga Fox Brown Paxson uravuga iki ku myitwarire y'abaraperi mu Rwanda bavuzwe mu byo bya bwenge bamwe barabifungiwe abandi byarabasajije abaraperi mu pfana iki n'ibyo bya bwenge nge mbona yuko ibyo bya bwenge wenda probably ni character y'umuntu uko ndufite abanyamakuru bagenda basinda bago mu muhanda buri munsi tuzi nago avuga ngo abanyamakuru gutyo niko bose nko bameze nge mbona yuko umuntu afite inzira yiwe we nibwo ariyo nzira uhisemo yumva yuko niyo nzira kugeza kubyushya kugeraho ikomeza kumbona yuko na amaherezo arimo yego Paxson ni iki wigeze ukora mu buzima bwawe winje mu buhanzi kibi ku buryo wagicitseho iki nakoze se kiri mu buhanzi bwanjye ni iki kweli amwe y'urumogi none wararuretse warasambanaga none wara donc ikintu wakoze kubera management ya Starship warufite n'ibya kugoye mu muziki kubera ko abaye mu star hanyuma ubu ngubu kawarabiretse wenda nakundaga gupromisinga cyane aba nifuzaga yuko ari ikintu nakabanza bararwanaga ariko nagaruko no kurwanaga buzima biretse cyangwa urani aya kurwana yo ni temper none se ndu musazi ndwana kiki tuma ndwana nago mbyuka mu gitongo ngende kumana ngo okay ngo nyuze ngo ngwino tudwane no umuntu arwana uracyabikora se nubu no ni biba mu buza bw'umuntu ushakurakara ariko you're the public figure you're umuntu uzwi ibi byose babishya kuri wowe yego ariko numva yuko na muntu umwe ubyuka mu gitondo akagenda kumwara wemeza ko wahindutseho nuko wabeshyaga abantu nuko batakibikora no nabeshya nizizaga abantu bitangaza nifuzaga yuko bamfasha muri kariyeri yanjye muri muzika nagikora ko icyo gihe urumva na amafaranga na MTV kujya muri studio mwabwa we numa amafaranga kuri indirimbo wenda probably indirimbo iza kubyaza aya mafaranga aho bitewe nibyo nashaka kugeraho yego hanyuma akanya ndabyikorera ku giti cyanjye iminota yatugendanye byiri cyubwira abakunzi bawe mu muziki ndetse n'icyo bategurira dusoze mfite indirimbo na The Ben igiye gusohoka ariko ngira ngo ni nyuma y'ukwezi kwa kane ko ndashaka isuka na video yitwa Champion giye The Ben Bulldog Green P ikindi cyakaye dufite indirimbo iri kwa Hip Hop Anthem videos za soka very soon ishime cyane na Royal TV ishime cyane my big brother. Yeah. Right. Thank you. Urakoze cyane uzanagaruka nitwongera gutumira ibyo bise n'umushanze. Amina kabisa ku mutima. Arakoze cyane Paxson ni umuhanzi akaba n'umunyamakuru ukora ku gitangazamakuru kimwe hano mu Rwanda bari kuri radio mwe mwabazaga mwambona kuri televiziyo yavuze ko atakiri kuri iyo televiziyo ubu ari kuri imwe mu maradio ya hano mu Rwanda. Mwari kumwe nange Vincent Nibizi mukomeze munogerwe n'ibindi biganiro bitandukanye Royal TV yabateguriye. Amakuru yacu muri weekend nakagaruka no mu minsi isanzwe bye.